Igitondo cyiza cyane tubahaye ikaze muri kiganiro cyacu Romate nk'uko bisanzwe kandi twishimira kubana namwe mu ijambo ry'Imana uko bukeye n'uko bwije. Kristo akomeze aduhane umugisha aho muherereye hose. Turamutse amahoro, dufite umunezero, dufite ibyishimo. Umwami wacu Yesu Kristo ahabwe icyubahiro. Mbahaye ikaze rero mu kiganiro Romate uko bisanzwe kandi nishimiye kubana namwe cyane. Reka dushime Imana. Umwami Yesu turagushima cyane kandi turaguhimbaje muri iki gitondo cy'umugisha duhaye kugira ngo tukugireho umugisha mu ijambo ryawe, twumve ijwi ryawe, twumve icyo uganira natwe, duciye bugufi cyane kugira ngo ushyirwe hejuru kandi kugira ngo imitima yacu icishwe bugufi n'ijambo ryawe maze turyumve kandi turyumve. Dusabye umugisha cyane kuri twebwe twese abakunda kumva ijambo ryawe kandi bakarisoma, dushoboze kugira ngo ibyo dusoma bye kuba umuhango gusa, ahubwo bihindura imibereho yacu, dufata ibyemezo bizima bituma tubasha kuba ubuzima buhindutse kandi bukugandukira muri byose. Icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo, amen amen. Uyu munsi muri iki gitondo turasoma amagambo meza cyane, amagambo ari mu gitabo cya kabiri cy'Ingoma, ibice byaho 7, umurongo wa 12 yageza ku wa 14. Haravuga ngo, hanyuma Uwiteka yereka Salomo nijoro aramubwira ati, numvise gusenga kwawe maze nituraniriza ahantu ngo habe inzu yo gutambiramo ibitambo. Nindamuka nkinze ijuru imvura ntigwe, cyangwa nintegeka inzige ngo zone igihugu, cyangwa ninohereza mugiga mu bantu banjye, maze abantu banjye bitiriwe izina ryanjye nibicisha bugufi bagasenga bagashaka mu maso hanjye, bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi, nanjye nzumva ndi mu ijuru bababarire igicumuro cyabo, mbakirize igihugu. Rero none amaso yanjye azajya areba n'amatwi yanjye azajya yumva gusenga kuzasengerwa aha hantu. Amen amen. Mwene data, ndagira ngo nkubwire ko Imana dukorera, nubwo hari igihe bamwe bayitwigisha nabi, bakayivuga nabi, bakavuga mu magambo babonye, ariko Imana yacu iyo usoma mu byanditswe mu buryo butandukanye kandi mu bihe bitandukanye, ubona ko ari Imana irema, ni Imana ikunda, ni Imana yuzuye ububyeyi. Of course iyo tuvuze ububyeyi hari igihe dutinda cyane kuvuga ngo twe kuvuga ububyeyi ariko ngo twabuzinge ubwo bubyeyi, kuko umubyeyi burya nubwo ari umubyeyi yuzuye urukundo n'impuhwe nyinshi, ariko ntabwo yishimira na rimwe ko umwana we ayoba, ntabwo yishimira ko umwana we atana, ntabwo yishimira ko umwana we ajya mu bidatunga cyangwa mu bidafite umumaro, ko aba amufitiye impuhwe nyinshi, amufitiye ibambe nyinshi, abifuza kugira ngo uwo mwana agende tudwa mu nzira ababyeyi bamwigishije y'ukuri izamushoboza kwiteza imbere no gukora ibituma izina ry'Imana rihabwa icyubahiro mu gihe kizaza. Ubu ni ububyeyi. Ariko ubonera ububyeyi nanone mu gihe umwana yarembye, yabuze uburyo, yarwaye, ukabona ukuntu umubyeyi arimo amwitaho ashaka kugira ngo umwana yongere agire ubuzima bwiza. Muri iki gitondo ijambo ry'Imana riratubwira ngo ni Imana isezeranya Abisirayeli ibyiza ngo ndetse n'ibibi, niko titire y'amagambo ivuga muri iki gitondo. Ariko ikintu kirimo cyane muri iyi message uvuga ngo Imana iramuka igize gutya ikarekura ikibi kikakuzaho, ikemera ko kikuzaho, ikemera Satani ko kugerageza, ikemera ko hari ikintu kiza kuguca intege, ikemera ko hari imbaraga za Satani ziza ku buzima bwawe, kwegzerisa ikintu kibi ku buzima bwawe. Ijambo ry'Imana tubwira muri iki gitondo ngo nzaba ndi kumwe nawe, ntabwo nzakurekura, nzabana nawe, nzagirana nawe, nzagufata ukuboko, nzakurinda, nzakora ibituma izina ryanjye rishyirwa hejuru ku buzima bwawe. Ikintu gitangaje ngo ninkora ibyo ngibyo, ngo ariko ngo abantu banjye bitiriwe izina ryanjye ngo bakagaruka bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi, nanjye nzumva ndi mu ijuru, kandi ugutwi kwanjye ngo amaso yanjye, amatwi yanjye azajya yumva gusenga kuzasengerwa aha hantu. Sinzi uburyo ubayeho muri iyi minsi, sinzi muri izi mpera z'umwaka uburyo urimo usabana n'Imana yawe, ntabwo nzi uburyo urimo uganduka muri iyi minsi, ariko njya nkubwire ngo ibyo waba uri kunyuramo byose Kristo ari kumwe nawe, kandi arifuza kubana nawe, arifuza kugendana nawe, arifuza gukorana nawe, kandi arifuza gukura ikibi ku buzima bwawe, arifuza gukura umuhangayiko ku
ku buzima bwawe, arifuza gukura intambara mu buzima bwawe, arifuza kuguha ibyiza nk'uko biri mu mutima we. Izina ry'umwami wacu Yesu Kristo rihabwe icyubahiro. Ndagira kubwira muri iki gitondo ngo umugisha w'Imana ube kuri wowe, umugisha w'Imana ube ku bawe, umugisha w'Imana ube ku byawe. Ahari ushobora kuba umaze ibihe bitandukanye, umutima wawe uri drained, umutima wawe usa nkaho utarimo ibyifuzo, ariko utarimo amarangamutima atameze neza, udahagaze neza mu buryo bw'umutima, wumva uhangayitse, wumva ufite ibibazo byinshi bibaza, ariko nyamubwire ngo Uwiteka ari kumwe nawe. Nuhindukira ukamutabaza ukamwiyambaza arakumva. Mpamvu mvuga ngo nuhindukira ukamutabaza ukamwiyambaza arakumva, nuko nzi neza ko hari igihe tuba turi mu bibazo by'ubuzima, ndetse no kwiyambaza Uwiteka bikaba biri kure, no gusenga bikajya kure, kuvuga ijambo ry'Imana bikajya kure, kumva unezera Imana bikajya kure. Ariko Uwiteka muri iki gitondo aravugana nawe ati nuhindukira nanjye nzumva, nzategera ugutwi amagambo n'amasengesho uvuga, maze imanukire kukugirira neza. Uwiteka amanukire kukugirira neza, Uwiteka amanukire kugukura aho wari uri hatameze neza, hakubabariza umutima, hakubabariza umuryango, hakubabariza abana. Aho wari uri hakubabaza, hagatuma udasabana n'Imana. Uwiteka ahagukure mu izina rya Yesu Kristo. Imiryango yacu ayubake, abana bacu abaha ubwenge, abaha discipline, abaha kuganduka mu izina rya Yesu Kristo. Abakure aho bari bataguwe neza, batameze neza, mu kazi aho dukorera tugire faveur y'Imana, tubone icyubahiro cy'Imana, dukore muri environment nziza kuko Uwiteka yabitegetse. Ubuzima bwa buri munsi Uwiteka atari ingabo nyinshi ku bwacu, aduha ibidutunga, aduha ibitubeshaho, tubone ibyiza nk'uko biri mu rukundo rwe. Ndagusabira muri iki gitondo kugira ngo Uwiteka ahindukire, duhindukire first of all, tubanze duhindukire, nitumara guhindukira Uwiteka nawe awutegera ugutwi kandi yumve gusenga kwacu. Uwiteka yumve gusenga kwawe, uwo maze igihe usenga ariko ukabona ntabwo ubona ibisubizo. Uwiteka yumve gusenga kwawe, aguhe umugisha kandi akunezeze mu byo ukora byose bya buri munsi. Reka dushime Imana. Mwami Yesu, ndagushima cyane kandi ndaguhimbaje cyane muri iki gitondo cy'umugisha. Nguhimbarije urukundo rwawe, nguhimbarije ineza yawe, nguhimbarije ko twitaho iminsi yo kubaho kwacu yose kugira ngo tubashe gusabana nawe kandi dukorane nawe. Ndinga cyane muri iki gitondo kugira ngo amaze igihe bafite ibibazo by'ubuzima bari kunyuramo, ubagirire neza, ubiteho, ubanezeze kandi uganirize imitima ya buri muntu wese ugukeneye. Abaciye bugufi ubazamure, abafite amasengesho basenga buri munsi y'ibyifuzo bikomeye bya buri munsi, Data ubategere ugutwi, ubagirire neza, ubakureho umugayo, ubakureho igisuzuguriro, ubakureho ubwihebe, ubakureho ikintu cyose cyatuma izina ryawe rigawa ku bwabo, maze babone ikintu cy'umugisha wawe, basabane nawe, bakorane nawe kandi bakugandukire mu byo bakora byose bya buri munsi. Ushimwe kandi uhabwe icyubahiro. Umugisha utanga ube ku bantu bose bagukunda kandi bakugandukira mu ngeso zabo za buri munsi. Ntiwite ku gukenerwa kwacu Data, ahubwo wite ku mitima igukunda kandi kubaha, maze urusheho kutugirira neza, urusheho kuturamburira ikiganza cyawe. Gendane natwe rero kandi ibyiza byose turuka mu rukundo rwawe duhera ubuntu, hamwe n'abagukunda bose, mu izina rya Yesu Kristo tubisabe twizeye, amen, amen. Gira umunsi mwiza rero, Yesu akunezeze kandi amahoro Kristo atanga atware mu mitima yacu twese, amen, amen, amen. Yesu abanezeze kandi mugire ibihe byiza, amen.